Yesu ashimwe, waramutse neza, uyu ni umunsi wanjye, uyu ni umunsi wawe, nongere ngushimire gufata umwanya wo gutinda mu ijambo ry'Imana, ukaryigaho, rikagwirira muri wowe, rikuzura umutima wawe, hanyuma ugahabwa imbaraga zo gukurikiza ibyanditse muri ryo byose. Imana iguhere umugisha, ubugingo bwawe bukomeze buhembuke, bugwize imbaraga zo gukora ibyo Imana ishaka. Turimo turasoma Zaburi 122, ni indirimbo yo kunezererwa i Yerusalemu. Biragaragara ko ari umugenzi umwe mu bajyagayo mu minsi mikuru igize umwaka, uko bajyaga bagenda muri iyo minsi mikuru. Ni Zaburi y'amazamuka, ariko bigaragara ko baranezerewe, banezerewe kuba bahamagawe kujya mu nzu y'Imana. Itangira ivuga ngo ni indirimbo y'amazamuka. Narishimye ubwo bambwiraga bati tujye mu nzu y'Uwiteka. Yerusalemu niho basangaga inzu y'Uwiteka. Ese uyu munsi ufite umunezero wo kuba mu nzu y'Imana? Mwibuke ko twebwe ntabwo tugikora urugendo nk'urwo bakoraga, ntabwo tugisanga Imana ibunaka, ni Imana iri imbere muri twebwe, ariko habaho amateraniro y'abera, ndetse Bibiliya iradukangurira kuyitabira uko iminsi ya nyuma irushaho kwegera. Ese hari umunezero iyo hageze kujya mu nzu y'Imana uza mu mutima wawe? Iyo twatakaje ubusabane n'Imana, hanyuma imihamagaro yacu igakorwaho, niba ariko navuga, ubuzima bwacu bwa Gikristo bukanyeganyezwaho, umuntu yumva kujya mu nzu y'Imana bimeze nkaho ari umugoko cyangwa se ari nk'umusaraba bamwikoreje, yibaza ngo ariko se ubundi ndajya gukora iki? Ariko iyo ubusabane bwacu n'Imana bumeze neza, natwe dukumbura nk'uyu muntu ngo nagize umunezero ubwo bampagara kujya mu nzu y'Imana. Umurongo wa kabiri akavuga ngo Yerusalemu, ibirenge byacu bihagaze mu marembo yawe. Bagendaga bafite umunezero mwinshi, baramya Imana, bahagera umunezero ukarushaho kugwira. Reka nongere nkubwire ngo uko ugana mu nzu y'Imana, nizeye ko niba uri muri Kristo Yesu ufite inzu yitiriwe izina ry'Imana uteraniramo, ufite aho uhurira n'abavandimwe, mufatanya umurimo wa Data cyangwa se mutyazanya cyangwa se mwungurana, kuko biragoye ko umukristo yahinduka uhamenye ushoye imizi ari nyakamwe aba wenyine. Mu kubana n'abera niga kwihangana, niga gukunda, impano zanjye zirakura aho hose bidufitiye umumaro. Ngo Yerusalemu, ibirenge byacu bihagaze mu marembo yawe. Baranezerwa bahageze. Ese ugeze mu nzu y'Imana uba ufite umutima utegereje guhura n'Imana? Yego, hari guhura n'abantu, hari gukundana n'abavandimwe, hari ubusabane bwa kivandimwe, ariko reka ugera nayo umutima utegereje guhura n'Imana, wibwira umutima ngo Imana nahageze, gira icyo ukora ku buzima bwanjye. Ku murongo wa kane ngo aho imiryango izamuka ijya ariyo miryango y'Uwiteka, kugira ngo babe abagabo bo guhamiriza Abisiraheli kandi bashime izina ry'Uwiteka. Mwibuke ko n'abagenzi barimo baganayo, none arimo aravuga ngo naho imiryango yose ijya, ni imiryango y'Uwiteka, kugira ngo babe abagabo bo guhamiriza Abisiraheli kandi bashime izina ry'Uwiteka. Wibuke ko icyatumye ukizwa, ndahamya ko ari umuntu wakubwiye, reka ugire ishyaka ryo kuzana imiryango, kuzana inshuti zawe. Mwibutse ko kwemeza imitima ntabwo ari ukwacu, ariko kuvuga, gutumira, kubwira abantu ibyo mu nzu y'Imana cyangwa se ibya Kristo ni ukwacu, ni ukuri, nitwe tuvuga, hanyuma Imana ikabikorera. Nubwo arimo azamuka agana mu nzu y'Imana, ariko aravuga ngo tuzamuke n'imiryango y'Uwiteka. Reka we kunezererwa kugira gahunda ukihuta. Nasanze uko dukura mu gakiza tukagira n'imirimo y'Imana mu nsengero, bidusaba kuzinduka, bidusaba gutaha nyuma y'abandi, hari igihe twibagirwa gutumira abantu, umuntu agahugira muri iyo mirimo ikorwa mu nzu y'Imana, akaba ataca ku muvandimwe, akaba atahamagara, kuko arimo asiganwa no kujya kuririmba, kujya kubwiriza cyangwa kujya gutunganya intebe. Ibyo byose ni byiza, ariko dukwiye kubifatanya, ugasiganwa ariko utibagiwe abandi, kuko icyatumye uba mu nzu y'Imana, ndahamya ko ari undi muntu wakurembuje cyangwa se undi muntu wabigizemo uruhare, nawe bigiremo uruhare kugira ngo imiryango y'iwanyu cyangwa se inshuti y'iwanyu yitirirwe Uwiteka. Ngo kuko aribo ariho batereka intebe z'imanza, intebe z'inzu ya Dawidi. Nimusabire Yerusalemu amahoro, abagukunda bagubwe neza, amahoro abe imbere y'inkike zawe, kugubwa neza kube mu nyumba yawe. Mu misengere yawo kandi icyo bifuriza mu nzu y'Imana, barifuza ko ariho hava imanza zitabera, ngo ziciwe n'abakomoka kuri Dawidi. Haba imanza zitabera mu nzu ya Data, niho abantu bakwiriye kuruhukira, niho hakwiriye guhaguruka abantu bazajya kuzana impinduka hanze aho bakorera. Reka twe kujya tuzamuka nk'abajya mu nzu y'Imana, nk'uko aba bazamukaga bajya i Yerusalemu, hanyuma nitugaruka mu nshingano zacu no mu kazi gasanzwe, abari twebwe duca imanza zibera. Oya, zana itandukaniro, kuko wowe wagize umwanya wo kujya kuramya Imana mu nzu y'Imana, witirirwa izina ryayo, witwa umukristo, numanuka usubiye mu ingano zawe, uzane itandukanye. Baracyasabira Yerusalemu amahoro, kandi ngo abagukunda bagubwe neza. Mwibuke ko Yerusalemu hari ahantu hafatika, ariko uyu munsi aho twakwita Yerusalemu cyangwa se aho twakwita Isiyoni, turahageranya no mu nzu y'Imana. Uyu munsi harimo abantu bakora ibyo twita urugendo rutagatifu bagana Yerusalemu,
ni byiza kugira ngo umenye amateka ni byiza kugira ngo umenye inkuru ziri muri bibiya nusoma ahantu usanga barahakandagiye hari ikintu bimara pe byungura kumenya ni byiza kumenya aho hantu umwami wacu yabaye ariko mu buryo bwo mu mwuka nta mpinduka bizana mu buzima bwawe ubusabane bwawe n'Imana ahuri nibwo bw'ingenzi ugize ubushobozi wakora urugo rugendo kugira ngo umenye amateka kugira ngo umenye bibiliya kuko ahantu wageze ntago wongera kwiyibagirwa ni wageze Galilaya ntago wongera kwiyibagirwa ni wageze Kapena w'umuntu ntago wongera kwiyibagirwa ayo mazina yagumana ariko mu buryo bwo mu mwuka ubusabane bwawe n'Imana nibwo bwa nta uyu munsi nta rugendo rutagatifu uruhare abantu bashobora kubikora ari inyota yo gushaka Imana mu mitima yabo ntacyo bitwaye ariko ntibivuze ngo arakurusha kwegera Imana kuko yageze Yerusalemu arakurusha kwegera Imana kuko yageze ahantu runaka ahubwo inyota ufite uri mugana mu bihe byawe byo gusenga mu bihe byawe byo kuramya Imana mu bihe byawe by'amateraniro inyota ufite niyo izazana iteraniro ngo amahoro abe imbere y'inkike zawe kugubwa neza kube mu nyumba zawe kubwa bene data na bagenzi banjye none ndavuga nti amahoro abe muri wowe kubwa inzu y'Uwiteka Imana yacu nzajya gushakira ibyiza kuko Yerusalemu ari hari ubuturu bw'inzu y'Imana arahifuriza ibyiza icyama hagaguruka abahungu n'abakobwa bafite mwene irishyaka ry'inzu y'Imana wongere umenye neza ko Imana iragukeneye niwe maboko yayo mwisi niwe maguru yayo niwe ijwi ryayo niwe Imana yakoresha uhagarare mu buryo bukwiriye kugira ngo Imana ikorane nawe ugwize ishyaka ry'ubwami bw'Imana mu mutima wawe nkuko arimo yifuriza i Yerusalemu kuko hari ubuturo bw'Imana arahifuriza ibyiza arahifuriza amahoro arasenga ngo inyumba zawe cyangwa inzu zawe zihoremwo amahoro menshi nawe ugira ishyaka ryo kwifuza ibyiza mu bwami bwa data Imana iguha umugisha urakoze kuba mu ijambo ry'Imana ugira umunsi mwiza.